Umukobwa n'umuhungu iyo bateretana baba bafitanye urukundo mu by'ukuri rukomeye, buri umwe wese aba yumva ruzagera ku ndunduro, niko navuga. Baba bari mu mushinga wo kugira ngo bazabane, kandi koko urugendo rukababera rurerure, bagakomeza kuzageza aho babishyiriye mu bikorwa bakabana. Iyo bageze mu rugo birahinduka, rwa rukundo rurarumba. Hari abadamu rero, abadamu bamwe na bamwe baba bumva yuko umugabo agomba kumwitaho uko batangiye urugendo rwo kugira ngo bajye kuba bagera aho bagera kujya mu rugo. Mwa badamu mwe, nshuti zanjye, ntimukabarenganye, ntimukabarenganye abagabo. Ntabwo ari ukuvuga yuko baba babanze, urukundo rwabo rugira limite. Hari aho ni dosiye ndende, urukundo rwabo ni dosiye ndende igira aho igarukira. Si ukuvuga yuko aba akwanze, ariko aba agiye mu zindi nshingano zo kugutunga n'abo mwibarutse, kumenya uko ejo muzabaho, kumenya uko mugiye kubaho mu rugo rwanyu. Ni ukuvuga ko ntabwo aba agikomeje rwa rugendo muba mwaratangiranye igihe mwabaga muri mu rukundo. Inshingano rero ni ukuvuga ko rwa rukundo rurahinduka. Aba yinjiye muri dosiye yo kumenya uko urugo rumeze, uko agiye kubatunga, aho ibyo azabatungisha, aho azabivana. Ntago ari ukuvuga ngo arakwanze pe, ni dosiye iba ihindutse yinjiye mu yindi. Twebwe rero ntago tubimenya, tuba twumva yuko uko urukundo rwatangiye mbere y'uko mumenyana kugeza aho mwubakiye urugo, tugomba kuguma muri rwa rukundo twatangiriyemo. Twebwe abadamu tugira umutima woroshye, tuba twumva yuko ibyo uko twatangiye ariko tugomba gukomezanya kugeza ku ndunduro dushaje cyangwa tugeze mu zabukuru, reka ariko mbivuga. Ntago abagabo ariko babibona, kuko we inshingano ze noneho ziba ziyongereye kurenza izo yari afite, kurenza dosiye yari afite, ari kugira ngo ari kugusaba ubushuti kugira ngo azakuzane mu bane. Ni ukuvuga ngo dosiye iba yahindutse, atangiye gutekereza uko urugo rwe ruzabaho, abitangira muri babiri, dosiye igakomeza, akayikomeza kugeza amubyaye, akayikomeza kugeza abana bakuze bagiye mu mashuri, ari gutekereza uko baziga, uko azabarera, uko bazakura. Ibyo byose nibyo bituma rwa rukundo ruhinduka, ariko bigahinduka atari uko akwanze, atari uko atagufiteho umutima. Abenshi rero iyo babibonye bigenze gutyo, atangira kumva ko yamwanze, agatangira guca mu zindi nzira zitari zo. Ariko nanone reka tujye tubumva, twihanganire ingaruka turi kubona, twihanganire impinduka ziri kutubaho, kuko rimwe na rimwe ziba ari impinduka ziba zitureba, natwe tuba tugomba kugiramo uruhare. Ba bandi utangira kujya kureba bo hirya, wenda ugasanga hari abajya mu bana batoya n'iki, bariya ni uko nabo bataragira inshingano, ariko nawe igihe kiba kizagera akagera ikirenge mu cy'abandi. Mureke duhindure imyumvire, twongere duhindure imitekerereze, turebe kure, turebe igitera bya bindi tujya gushakisha ahandi aho bitari, cyangwa se gushaka ahandi ukeka ko uzabihakura, ariko nyamara naho biba bihari, nuko wowe uba utabizi.